Itazi kamuhizinga rwazavuye imirindi, aha rushika intambara icikanye imitazi ihura na sadenye. Amen. Kamba nakizanira. Yaka cyane araramye. Simbi. Banya. Ndahandi. Baterera. Iranza imakirebere. Ntabwo ari byashigeho watekeye. Ngiye gushya. Utetse. Uramenye ushiremo inoza. Shiremo kaka. Ariko kera kubwa nuza kubwa mwene nuza uyu hano hepfo mu kibaya hano hepfo. Yagiraga gutyo akaba ari twiteze ahantu hamwe ati: "Bwana wanje, ibintu bimeze gutya." None nta kuntu twagira abana ba kera twajaga kwiga, twigaga arindwi twebwe hamwe, mbonaga muri kwiga nimba ari za 16, simbizi, ariko nta muhungu wari wakubaza maze gukura. Ego, ndamufite. Ngo nijyaye. Cyumweru. Umweri, ariko abakobwa b'iki gihe bara ubwo ushatse kumbwira ko igihe mwabereye ko mugiye kumuzanira ku cyumweru natanamuzi, naramurebye kanya ntakuruho naguhonda. Uzamubona. Yitwa nde? Yitwa Bosco. Rose. Nuko ari uvuze cuma hariya hepfo. Wabo. N'uwahe? W'i Kigali. Ah, i Kigali. Ah, ngo baratikuraga, uzitonde, ngo baratikuraga. Ngo baratikuraga da. Ubwo azaza ryari ku cyumweru? Agiraga amafaranga? Reka canje casize. Ese igikamba cyawe nicyo nibaza azakikugurira? Ata nanje nkabiteka ndazaga ijoro cumaga nakisinzirira iyi mayi agera mayihuni, niko numva kuri kumvura nijoro ngo mayihuni, ngo mayi sweet, ariko abantu b'iki gihe murarusha, yego di gusa gutirita rero kukubwira. Leta ariko mubyakira arankunda, nzamubera umufasha. Zamubera umufasha. Kera mwene nyina wa nyirabukwe wa nyina wa mama niwe wambwiraga ati: "Dore mwana we, umaze gukura hano uza kwa." Ubwo mwene nyina wa nyirabukwe wa nyina wa mama niwe wambwiraga ati: "Mwana we, dore umaze gukura, kwa nyirarwangwari y'igikobwa ariko icyiza n'ugitikurira ahangaha, ntacyo bazagutwara, sibyo?" Ni mama. None natwe ndi kubona iterambere ryaraje, ibitaro ubu ni ukwivuriza hafi. Twe kera rero, mwana wanje, reka nkubwire, baranaduhamuriraga twese ko kari ibyatsi twajyaga wageze twanywaga ibinini nk'ibi byanyu. Ese kera Ni kari kera nk'ubu. Andoga ruzindana, ahubwo umubwire ajya ngo ni uw'i Kigali. Ajya ngo yitwa bosi iki? Bosco. Bosi icyo? Bosco. Wajya birashiriye wongeyemo amazi. Njya kureba. Ije kureba, uramenya unshiriramo inkarisha. Azishyiramo. Inkarisha tuzi ukuntu nzikundaga. Unshiriramo inkarisha, ndaje njye kureba nuza hasa njya hariya hepfo ndebe nimba arankurira iki kintu mu ryinyo numvaga ngaragakura kihuta ugire vuba. Andi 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 kimira. Ayo dawe. So genda. Hano hari ibijyanye. Yandikira cya kiriya giti. Ariko inaha iwanyu izuba ryarahishe pe! Izuba ryaravuye mu kabande, amasaka nabwo garumye. Muko hahandi kwa nuza kwa ari hejuru yo kwa kura. Yewe, uzi ukuntu amasaka gabaye? Simbibonye. Mwene nyina wa nyirabukwe wa banuza wa basasire. Yewe da, garashize rwose, ni nk'ibishogoshogo. Ingo da, naho izuba ryo ryabaye ryinshi da. Umva tuje ryatwishe. Ah, muri Hano hangana. Nyagasani. Babazanira amazi. Oya, amazi se nta kibazo, turasoma mu kanya. Ntacyo, umanze mwicare mu ruhuha. Tubona. Niyo mpamvu ntacyo musanze pe ibiranga imereye nabi. Mwamuka uvuga ngo izuba naho ryo ryabaye ryinshi da. Cyane rwose pe. Iwanyu mwamukomeye? Oh, nta kibazo, turakomeye. Ako none abamenye. Aho tumenye. Okay, ni ukuvuga ngo uyu ureba hano ni mugenzi wanjye, ubwo Ni inshuti y'umuze. Ni muri turi inshuti. Hanyuma ubwo tuje kuganirira umukobwa. Kanyana se muraziranye? Turaziranye kuko Nase papa, sinakubwiye ngo nzazana umushyitsi ku cyumweru? Ndibutse di, ndetse ubwo ni ubuwe gato gafite ubwanwa, wasanga rero wajya n'umunyakigali. Nase siko nakubwiye? Hano uri aba ari uri cyangwa ngo nayeme, niyo mpamvu. Wowe. Uyu ufite ubwanwa ni we. Wowe chéri wanjye. Uyu nguyu niwe mwiza, niyo mpamvu. Niwe. Chéri wawe ni uwuhe muraba? Uyu nguyu. Kuko utamuguyemo ruzagenda gutera, ongera umugwemo sha. Muze n'uyu. Umugwemo. Wongere umpobere neza cyane. Uraho, uraho. Imisaya zasusuruka sha, ongera umugwemo neza. Kera niko Ndamukunda. twabigenza. Nta kibazo ariko. No kera twewe dore ukuntu twabigenzaga. Nk'ubu mama yari yitahiye, yari yitwa Kanseri, byakuzana umugore nyina w'uyu mukobwa uyu. Ndamukoza wa kera. Nyina w'uyu mukobwa uyu nguyu. Niwe buriya rero kugira ngo mwuzane, dore uko byagenze. Ubwo papa yaravuze ati: "Mwana we, dore umaze gukura, ubwanwa bwatangiye kuza, ziraguca, ntawuzana umugore." Ahubwo ati: "Se papa, kure ibintu bijanye no kuzana umugore ubwo nabigenza gute?" Baragiye mu gitarati rero, atambara ipantaro tugenda, baranyambika da, ntabwo nari nzi ngo ngiye hehe. Ubwo niho tugeze kwa kaka w'uyu mukobwa. Ariko ibya kera byari ibya kera. Ubu uramuzanye. Baba baravuze ati: "Umukobwa uzafite dore nguyu." Avuga ati: "Se nimwe mwamuhitiragamo abana umukobwa?" Ati: "Niko muco nyarwanda." Ewe dawe, ako mwihanganire. Ubwo se utera igiparu umuze? Nta kintu musanzemo. Oya, nta kibazo ariko. Ibyo ntabwo twabitindaho, nta kibazo. Usanga mwene nyina wa nyirabukwe wa nuza umusafiri hariya hepfo, ni impamo. Oya, uwo Ntacyo ntabwo muzi. mupfana. Ni bya bindi by'abantu basa batagira isano. Ndabasha ubu muri bwabo bukoragamo, ujya urakoramo.